kumushyira mu mwanya wo kuyobora intambara muri Ukraine nibyo mu mpera z'icyumweru gishize nyuma y'igitero cyakozwe ku kiraro gihuza Uburusiya n'intara ya Crimea igitero Uburusiya bwise ko ari cy'iterabwoba ryakozwe n'ingabo za Ukraine. Prezida Vladimir Putin w'Uburusiya igisubizo cye kuri iki gitero nacyo ntabwo cyatinze cyahise kibi cyo kurasa ibisasu byinshi cyane bya misile ku mijyi itandukanye muri Ukraine mu guhora kujyana n'icyo gitero kuri icyo kiraro. Ibyo byose ariko nanone akaba yarakeneye ugomba kubishyira mu bikorwa kurusha abandi. Abo bandi kandi nabo bagomba no kuryozwa impamvu icyo kiraro abanya Ukraine barinze bakigabaho igitero bahari ntibabashe kukiburizamo kandi ari kimwe mu bikorwa remezo by'inyungu zikomeye Uburusiya bufite mu bice bwigaruriye kugeza ubu ngubu byarahoze kuri Ukraine. Abari abayobozi bakuru b'ingabo z'Uburusiya mu ntambara yabwo muri Ukraine irwanwa ubu ngubu benshi n'abahise bavanwa muri izo nshingano hanyuma n'umuyobozi mukuru w'iyi ntambara muri Ukraine arahindurwa. Byose bishyirwa mu biganza bya General Sergey Surovikin. Uyu nawe rero ngo yihariye ukwe mu ngabo z'Uburusiya icyazwiho kurusha byose nuko bamwita General w'isenya rikomeye. Ngo misile nizarwanisha ku bwinshi ku buryo zitababo ziraswaho zigahindukiza ubutaka ntihagire icyongera gukoma. Ni nako kandi yahise abigenza koko akimara guhabwa izo nshingano yarashe misile zigera mu ijana mu munsi umwe wonyine mu byerekezo bitandukanye ku mijyi yo muri Ukraine nyinshi cyane ku buryo ari bisasu byarashwe ku bwinshi nyene mu buryo butari buherutse kubaho muri iyi ntambara kereka wenda mu byumweru bitatu gusa mu gihe yatangizwaga mu kwa kabiri k'uyu mwaka. Isi yose yaratunguwe itungurwa n'ubwinshi bw'ibi bisasu byose byarashwe mu munsi umwe kugeza n'ubwo ibihugu bifasha Ukraine mu ntambara nabyo ngo byahise bibona neza ko iki gihugu cya Ukraine icyo gikeneye ubu ngo bari intwaro z'uburinzi bw'ikirere ndetse no gusengeza misile ngo bakaba arizo batangiye noneho kuboherereza. General Surovikin ni umurusi ukomoka mu ntara ya Siberia akaba kimwe mu bice bikonja cyane kurusha ahandi hose mu isi n'uw'imyaka 56 y'amavuko yazamutse cyane mu ntera n'amapeti ya gisirikare mu ngabo z'Uburusiya azamuka vuba cyane afite ariko kandi ubunararibonye bukomeye cyane mu by'intambara ntabwo ari amapeti yahawe nabwo gutyo gusa yarwanye mu ntambara yo muri Afghanistan muri Chechnya muri Tajikistan no muri Syria ubu niwe noneho rero uyoboye intambara y'Uburusiya muri Ukraine. Abo yarwanye nabo n'abarwana n'Uburusiya bamwita General Rushenyi kibarizwa cyose ku ruhande barwana atitaye ku cyo cyaba kimazwa. Abandi batindi generali w'umujenye udasanzwe no guhubuka gukomeye ariko mu Burusiya y'imbere Surovikin bamufata nk'umujenerali w'ubunyamwuga bwose bukomeye mu gisirikare kandi n'umurava n'ubutwari bwose bushoboka mu ntambara ubwiye ngo asanzwe ahora yiteguye gushyira mu bikorwa ibyasaba n'ubundi abasirikare ategeka akaba yabikora ubwe kuko ngo ari na kenshi afata imbunda nawe agafata iya mbere bakajyana kugeza ku mirongo ya mbere yahabera urugamba. General Sergey Surovikin mu ntambara zashize imbwirwa ruhame ze zakanze benshi kubera ubukana bwazo nk'igihe mu ntambara yo muri Chechnya yavugaga ko ari ihame ku Burusiya mu gihe hari umusirikare umwe wabo gusa uzajya yicwa nabo ngo bazajya bahindukira bakica nibura batanu mu bo barwana kandi abo ngabo ngo bakaba bagomba guhigwa bakabone kuko byagenda kose abo batanu akaba aribo bahwana n'umusirikare umwe w'Uburusiya wicirwa muri iyi ntambara muri Chechnya byemezwa ko yahahitanye benshi muri ubwo buryo. Mbere yo kwambikwa ipeti rya General mu ngabo z'Abarusiya mu kwezi kwa munani k'umwaka ushize w'2021 Surovikin nibwo noneho yabarizwaga mu itsinda ry'ingabo z'Abarusiya zoherejwe mu ntambara yo muri Syria niwe icyo gihe waziyoboraga muri icyo gihugu. Abyageze mu 2017 kwagenzura igice kinini cyane cy'iki gihugu cya Syria imihanda migari cyane kimwe n'ibice bibarizwamo amariba menshi ya petrole ibyo byose niwe wabigenzuraga muri Syria nyuma kandi niwe waje kugirwa umuyobozi mukuru w'ingabo z'Uburusiya zirwanira mu kirere mu 2017 n'ubundi yaje kugurutsa indege z'intambara z'Uburusiya ku mijyi itandukanye muri Syria inyubako nyinshi zararashwe icyo gihe zishyirwa hasi muri iyi mijyi ahaberaga intambara ngo yahigishaga ibisasu biremereye cyane abarwanyi niyo baba babiri gusa cyangwa batatu bahungira mu nzu ndende y'igorofa igisubizo kuri we ngo cyabaga kurasa iyo nyubako yose igasengwa igashyirwa hasi ari cyabaye isenya ridasanzwe uyu mujenerali bivugwa ko yakoze muri iyi ntambara muri Syria. Ni isenya rero nk'iryo ngiryo azwiho ngo Uburusiya bwahise bukenerera nabwo kugira ngo busenye ibikorwa remezo byose muri Ukraine mu gihe ingabo za Ukraine nazo zakomeza gutegura ibitero byibasira inyungu z'Uburusiya. Yashimwe cyane ku butwari muri iyi ntambara muri Syria abyambikirwa n'umudari w'ubutwari w'Uburusiya ngo yabuhesheje ishema rikomeye mu gihugu cy'amahanga aho ngaho muri Syria. Mu byo yashimwe bindi byinshi harimo no kuba ngo yarakoze ibyari bikenewe byose akabasha no gusenya imigomo uko yagambiriye guhirika ubutegetsi mu Burusiya mu mwaka w'1991
niryo zine byo ngibyo byahawe icyo gihe benshi barishwe abandi batabuka muri yombi byari bikurikiranye icyo gihe n'imyigaragambyo ikomeye yabasabaga ku Burusiya bugendera ku mahame ya demokarasi bugatandukana Burundi n'ibitekerezo byose ndetse n'imigenzerezo ihuzwa n'ubukomunisti ibyo ngibyo bikirangira benshi bateye hejuru basaba ko General Sergei Surovikin icyo gihe ntabwo yari akabaye general atabwa muri yombi akagezwe mu nkiko kuko ngo yishe benshi mu babarijwe muri iyo myigaragambyo abandi bakorerwa iyice rubozo rikomeye byaratinze hatangwa ibimenyetso byinshi birangira abandi bakomeza gutera hejuru atabwa muri yombi koko ariko nabyo ntibyatinze Boris Yeltsin wayoboraga Burusiya muri ibyo bihe ategeka ko arikurwa uhereye icyo gihe benshi n'imbere mu Burusiya bamuze nk'umusirikare utagira impuhwe namba bikagarukwaho cyane iyo bamwe batanga ubuhamya bwabo bwo ko ngo yagiye abarandura amenyo mu kanwa nta kinya abandi bakemeza ko ari we wabamenye amaso mwica rubozo rikomeye ryakorerwaga bo nkabo bakekwaga ko ari bo bateguye iyo migomoko bagamije guhirika ubutegetsi mu Burusiya icyo gihe kandi ngo n'abanyamerika nibo bari inyuma yabyo nuko ubutegetsi bwariho mu Burusiya icyo gihe bwabifashe wawutunze ibikoresho bya Apple ukabugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya Hari amakuru dafite iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo ubu tuvugana kanda www.ifix.rw bikemuka ako kanya ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited We are Apple Devices Experts nubwo rero yahinduye umuyobozi mukuru w'ingabo zirwanira muri Ukraine akaba ari nawe uyoboye intambara yose ubu ngubu uyobora Rusiya muri icyo gihugu cya Ukraine ariko n'ubundi Sergei Surovikin yarasanzwe ari nawe uyoboye ingabo zirwanira mu bice by'amajyepfo ya Ukraine ibyo bituma rero ubu ngubu bamwe bavuga ko kuba yarahawe izinshingano nshya mu ntambara n'ubundi yarasanzwe abarizwamo ngo bishobora kutagira icyo bihindura na gito cyihariye ariko abandi bati ntabwo ari we kugeza ubu ngubu warushinzwe ubuyobozi bwose bw'iyi ntambara kandi ngo kenshi nta nubwo yagiye yemeranywa n'abandi ba general ku buryo intambara yari irimo ikorwa rero ngo kuba byose noneho ari ubigenzura ari we bishinzwe muri iyi ntambara ku ruhande rw'u Burusiya ngo bishobora guhindura byinshi kuko nawe ari ugiye kugenzura ibyo bitero byose akabikora uko abyumva kimwe no kurinda ibirindiro byabo mu mijyi n'ibyaro bigaruriye kugeza ubu ngubu muri Ukraine ku rundi ruhande ariko nanone hararebwa uko nguko no mu bihe byahise ibyo General Sergei Surovikin yabarijwemo byose nuko yabyitwayemo ariko nanone ngo intambara Uburusiya burwana muri Ukraine muri ibi bihe nayo nta yindi niye mwiteye nka y'Uburusiya bwigeze bubarizwamo aho Uburusiya ubu ngubu bunyere busa no burwana n'igice kinini cy'iyi ntambara bwo wonyine mu gihe ibindi bihugu bikomeye mu buhangange bwa gisirikare hafi ya byose biri ku ruhande rwa Ukraine bigashora n'akayabo k'amafaranga mu ntwaro zose Ukraine ikeneye kugira ngo ikunde batsinde Izindi ntambara Uburusiya bwabarijwemo mu bihe byashize ngo hari uburyo zagiye zibworohera haba muri Chechnya aho ngaho no muri Syria hari ikinyuranyo gikomeye cyane cy'ingufu ikoranabuhanga ndetse n'intwaro byose ku ruhande rw'Uburusiya ariko ubu ngubu muri Ukraine buri ntwaro abarusiya bazana ibihugu bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi byihariye bibarizwa mu muryango wa OTAN nabyo bihita bishyira intwaro nk'iyo nyene mu maboko y'ingabo za Ukraine Uretse ibyo kandi General Sergei Surovikin n'intambara arazwe ngo ayiyobore mu gihe cyayo kigoranye cyane mu buryo bw'uko ari nacyo gihe n'ubundi ngabo za Ukraine nazo zisa n'izihagazeho mu buryo bwihariye cyane zinakomeza kwambura abarusiya ibice byinshi bari bamaze igihe bagenzura ariko nanone ku rundi ruhande ubukana abarusiya baheruka guhagurukana mu giteye nk'ibitero byo guhana ndetse no guhora kuri Ukraine ku gitero giheruka kuri cya kiraro cyo muri Crimea nabwo bugaragaza izindi ngufu Burusiya busa n'ubwiteguranye kuba bwahindura imigendekere yose y'intambara ubwayo mu gihe cyari cyo cyose ku rundi ruhande kandi General Sergei Surovikin niwe wahaye inshingano zo kuyobora ubu ngubu intambara muri Ukraine ariko nanone ngo ntabwo ari ibyaturutse ku kanya no mu gushaka bwite kwa Prezida Vladimir Putin ubwe wenyine bisa naho yanabisunikiwemo nawe n'abandi mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari hashize n'igihe kinini abandi batabura gusaba ko ari we washyirwa muri uwo mwanya wo kuyobora intambara muri Ukraine banavuga ko Burusiya buri guta umwanya bunajenjeka cyane ari nako bukoresha ingufu zigereranije mu ntambara kandi ngo irushaho gukomera benshi n'ubundi basabaga ko General Sergei Surovikin ari we wayoboreye intambara kuko ngo bamuziho amahane ndetse no kwihaniza bikomeye abo barwana yifashishije intwaro ziremereye zose kurusha izindi yabona impande ze Putin nawe ngo asa n'uwabikoze no mu buryo bwo gushimisha abakomezaga kubisaba cyane ku bwenshi ko General Sergei Surovikin ari we ushyirwa muri uwo mwanya
nawe rero ngo yasanze nta mpamvu yo kubicira uhanda abigenza uko nguko babisabye kandi mu minsi itarenze itatu gusa koko yakurikiyeho mu ruhuriro rw'ibyo bisasu bya Misiri abarusiya baheruka gusuka ku mijyi myinshi muri Ukraine bakomye amashyi nanone ku bwinshi bati ntureba Ukraine iraje none hibone neza icyo General Sergei Surovikin yiteguye kubakorera bamwizeyeho guhindura byinshi muri iyi ntambara muri Ukraine cyane cyane ahagarika ingabo z'abanya Ukraine ntizikomeze kwigarurira ibice byinshi bamaze igihe bagenzura kimwe no kurinda nanone ibirindiro byabo ndetse n'ibikorwa Uburusiya bufite imyongo zihariye zifatika kandi mu bice bya Ukraine bugenzuye ubu ngubu. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.